Nk'uko bisanzwe ni Master P Production muri Gorora Imbavu. Dutangiranye n'umudamu aza atyo, televiziyo akuraho, ari imyoza. Have you lost your mind? Wabuze ubwenge wa mugore we? What's wrong with Ni ikibazo cyo ufite? That's all that's Ayomi. Ngaho. Nothing else. Urumva nta kibazo mfite byose, urumva? Any more respect for me? Ntabwo nyubaha wa mugore we. Ibi ni ibiki? Uraza muri inzu uzimya ibyo ubonye nabizimya. All you know how to do is to watch soccer. Ubundi wozi icyo gukora wowe? Complete football team. Wabanje ukuzuza umukino ugomba gukina hano. You're talking bullshit. Ibyo uvuga ni umwanda. Nonsense. Ibyo ni ubusazi. Really? Sawa. Then start performing like the Messi and the Ronaldo. Urimo urareba Messi na Ronaldo gusa, tuwasamye uri aho, ntabwo uzi ikibuga mfite. Manchester United. Mfite Manchester United hano. Arsenal. Nkagira Arsenal hano. Liverpool. Nkagira Liverpool ahangaha. Ayomide. Ibi kubikina warabinaniwe wowe. Like your mates and score some goals. Urimo urareba Messi hariya yuzuza inshingano ze, wowe uri aho ngaho wasamye gusa, ngabo w'umusazi gusa. And start Kuri igicucu wowe ntubura gukina ikibuga kiri ahangaha, uzana ubugoryi, nta soni. Hey, ehe, ikibuga kiri aho.